Bakunda kwitunga umwami w'amajyepfo. Yes. Ni amajyepfo y'i Huye, ni amajyepfo ya hehe? Ahantu mvuka ni i Huye. So mvuka i Huye, niho mu rugo. No mu buryo bwa gihanzi nyine, umuntu wese aturuka mu majyepfo, nta muntu utavukira mu majyepfo. Ntabwo byumva neza gutese. Umuntu wese iyo ajya kuvuka, ahantu aca ni mu majyepfo. Nibyo ushaka kuvuga? So ni imvugo ya gihanzi ubwo. Nawe umwami umwami w'amajyepfo w'iwacu, ndi umwami w'amajyepfo muri Uri make. n'umwami w'amajyepfo hariya. Hey! Sinjye ndayobora. Nk'umusitari ufite abantu benshi cyane bari bakuri inyuma, abakuru, abatoya, abakobwa, abasore, guhitamo umukunzi ntabwo ari ikintu navuga ngo kikugora. Biragoye kabisa, ntabwo ari ibintu byoroshye. Uba uri muri position ushobora no kuba utazi ikintu umuntu uri iruhande rwawe yagukundiye icyo ari cyo. Ushobora kwigira ngo ni uko uri mwiza, ushobora kugira ngo uri bogari. Muri make twe tuba muri dilemma yo kutamenya udukunda bya nyabyo.